Igomba kumubwira agahumiriza reka ntabwo wasoma umuntu akaniriza humiriza agahumiriza ngo tugiye kubikora ngiye kugusoma nyine mbikwereke sibyo biraba ari byo se unyigishe neza nazabikora nabi yego ntushyiremo imbaraga nyine uko wirekure Ese amakuru y'iminsi genda ugaceceka narakwandikiye mubaza ko wageze mu rugo ntabwo wansubije n'ubwo utabibonye simbizi sorry ntabwo ariko nsanze byarashize meze neza shima ariko jani wanyu nimba ari uko kuri n'abadahari hari irungu haba hatuje hari irungu sana kabisa undi se ntazabuze nk'akaradiyo nase radiyo twajya tuyicuranga twabonye umwanya nyine muyobozi ko ninjira n'ubamena nta muntu ahari aya nta muntu uhari ariko tuba no dukunda kuba ahantu hatuje ibintu bisakuza cyane hafi ntabwo tubikunda wese wari umeze ute nanjye meze neza ndashima Imana hanyuma nkomeje gusaba imbabazi ntibizongere nzajya musubiza nta kibazo ariko sinzi impamvu nagusubije ntabwo mpunze kudasubiza SMS sinzi uko byagenze ubwo nitwaturaka twandi twatunata amakuru ya sheri wawe meza ate ameze good arukanye ameze neza nta kibazo no mu rukundo tumeranye neza ntari ese wumva mukundana kandi ari kwijana ubwo mba ngiye mu rutoki kuzamanura igitoki cyari kiremereye yego bimbere ingorabahizi noneho ubwo ngwana nacyo nyimara kukimanura ako kanya Rukara ahita acaho vuga ngo ndajya kukigurisha ahita ambwira ngo hangahira ugasuma mama namubwiye ngo ngiye kujya kumanura igitoki ubwo ndakigurisha gute nahise nyigurisha genda mama ntabimbazaho mfite ibibazo akwayangaye bashashwa wowe ntihese byo taka yamaye amafaranga angahe nyine atanu agaciro biriwaye wari n'igitoki kigura 5 ntabwo wenda kuzugira amagambo wazagira nta by'amagambo ariko wambwiye mwana ariko ngira kintu njya ngwisha kuko wambwiye mwana yaguhaye angahe amaye 200 200 ubwo yose urayafite ndayafite ese uzayamaze nanjye kubwira ahantu ariko avuna umuheto bari kuzacika kantwara neza ubundi ubwo mwana yari de ko muri konzira tuba turi kwiganira turi kota akazuba agasombe amakuru se kuri kwihuta se siko ubwo wagenda gutyo uriko nshaka siko ko umuntu kandi kudusuhuze neza siko wajyawe ntabwo ukikoza abantu sinadusuje siko kurava kari kudusuhuza ese ubwo nuko bakira kare ushaka wana kicadura nganya ntabwo uri kwihuta se ntabwo ari cyane icara ahangaha tuganire umuntu utari kwihuta n'undi kugiye mu rugo ko nta kintu ugiye gukora wenda kuza ubwo niyo rabivuze reka nicare umeze ute meze neza wariye wanyoye waryamye wariye na za mbuto zanjye reka mubaza wariye kuri kuzamura tugusura arwaye niyo nyibariza rata akenije nabyisabye ngo tumenyane ariko ntero tubazo nkunganira bitwa kubaza ntibitera kumenya ndamukunda nyine ku rugero runini bishoboka nuko yahagije akarenze 100% kaba oya ntabwo kabaho nuko ni 100% uba wumva umukunze cyane cyane cyane
Okay. Twarahuye turahuza kandi njye njabuja mu rukundo nta gahunda yafite yo kuvuga ngo hari umwanya n'umwe wo kwisigira namuhaye umutima wose. Ubu haramutse hagize undi muntu gusaba urukundo gusaba ko mukundana wumva n'ahandi hantu wamushyira kuko ntabwo byashoboka. Ubu haramutse haboneka undi muntu ugukunda by'ukuri wanakwitangira utabishidikanyaho nta hantu wabona wamushyira. Okay. Kugeza ubu umukunzi turi kumwe sinzi impamvu uri kubimbaza ariko reka musubize nta kibazo inshuti. Umukunzi turi kumwe nyuzwe nawe amfata neza ntacyo nifuza ngo ndamwifuza ngo nibure umwanya muke bafite turahuza bigakunda aranyumva nkamwumva just nta mpamvu y'uwundi kandi ngira umutima umwe nta mitima ibiri cyangwa kuryo nakunda abantu banga. Umukunzi wawe se ubu ajya kwitaho ajya guhakiya ujya uva mu kazi byibuze yari yakozaho ibirenge yari yagucongaho ubwanwa ntabwo ari umukofi. No ibyo ni ibintu ugomba gukorera umukunzi wawe si ngombwa ngo ntabwo ari umukofi nanijoro uri kumwe wabikora yari yaguca inzara. izina ndabitegereje nitubana kuko atabukwe nkataho kwanje misi isanzwe tuvugana kuri phone cyangwa se nkamushaka kumufata kukazi tugatanga n'amabuta dutera story tubona na weekend nayo bitari too much so rwanda nitubana none uramutse ubonye umukunzi uza agakora ibyo noneho mutarana abana mubaze iki mbwira ikintu mubaze Kishaka nyine nkopeza Zewe mwarimu se mwasoje kumbwira nigendere aho se gendere nta kintu dufite n'undi tukubwira genda ndi kukubwira njye mfite byinshi byo kukubaza tumubwire inkuru ya Nyasha n'ababa usanga urumva yamufata bakamena impyisi ahubwo uzasura mu mujyi ryari rata nzakubwira kandi nzagutuma aracyari iminsi ariko wambwira banakohereza kuri moto banakohereza kuri moto mbwira ese wanyu mfite n'ubundi abandi bana nk'umuryango nyine abantu muvukana barumuna bawe bene n'abakuru bawe n'abasaza bawe ndabashakira iki nyine we mbwira we nkubwira icyo nashaka kubwira ndi bucura uri bucura ariko n'undi hari abandi niyori bari niyori uri kugira ntago ugize watuje ko ari njye uri kumubaza rata nyine urabona ndagira ngo nusura nzaguhimira kizabashyira koze ntacyo uzayime nzayishyira abandi tuntu turasekeje uzagenda ryari ibintu burimo wajya ureka ibintu by'abana ntubona ko turi kumwe n'umuntu mukuru sawa rero niko ahora ahubwo ukivuga iby'i Kigali nibutse ko ndamutse ngiye ntawe n'ikintu mbibukiraho cyane cyane niyori aho ngewe nawe turafatana ifoto na niyori nkawe niyori ujye kujya kwifotoza ubuse si ifitemo akanda he mwereka akanda nta mpamvu yo kujaragirika numva ubuse wundi namuhoye ibyo bintu nkubwiye kabisa ngombwa rege ngo ibyo bikorera umuntu mwabaye n'umukunzi wawe ugomba kumwitaho umunsi kundi none haramutse ubonye undi mukunzi ibyo bintu bikora. Okay rero ibyo mwifuzaho ndabibwira agiriki akabyiga nkore iki gihe nimbona nabyo bikenewe nzamubwira mbimwigishe nabyo azagira icyo azabinkorera kuko ndamukunda ngomba kumwigisha n'undi kuko nta muntu aba ari perfect sibyo ngenda jugunya hirya n'undi akaza kuko hari ibyo udafite nkajugunya hirya hari igihe cyagera nkasanga imisanze atamuntu n'umwe mu ndose ariko mu gihe tuvuza ndamubwira ikintu akakiga akacyumva n'icyo nkeneye akacyubahiriza nta mpamvu ahubwo wowe ndacyagufite ikibazo udafite umukunzi ntafite umukunzi naragusubije ndamukuraho abahungu beza barabatwaye
ukwibyiza umuhungu mwiza kuko byose ndibona sije dukuze kuganira cyane yerekeye urukundo so sinkunda guca ku ruhande kabikubwira urakeneye umukunzi kandi ubishake banza unyisubirize njyewe banza usubize ibibazo nakubajije ntabwo uri kunsubiza neza ahubwo nuko ndikunda gusubiza uko ukuri n'ubwo ugashaka kumva ndakubaza ugahita umbaza ibyo tubanze ibyanjye tubireke ntaramutse abonye umukunzi ubonye umukobwa ugukunda by'ukuri ugukorera ibirenze ibyo nguwo agukorera ntabwo wamwemera tukanda mwamo hagati kandi ufata ifoto nziza ukandega utayitobora aha uri kuyidufata ntabwo uri ahantu habe aha ngaha gutya aho ngaho hano egera gutya sawa subira inyuma niyo wideranja sinese Unama. ari video ntabwo ari video ari gufata ongera uhaguruke gutya ndafata gutya ngaho fata mu buryo bwawe ndabiri kundeba harimo isura yawe inzara nanjye ndebemo iyanjye ni serifi zana nkwereke mendure reba nawe reba iyi nawe cyagenda twari turimo turi babiri mo hano tuyihindure gutya ngaho noneho ugenda ufate nawe nkubonyemo noneho mwari muri kino kidomo cy'umweru si wongeye gukora aho hantu aha kitimyoje kiravuze ikindi aha kata n'iyindi n'ibindi ngo ndeba ngo murebe yego ko ubu se nareba umukobwa mu maso ayo ngaho saha habaye byabaye niyo nawe vuba dufotore kamba fotore icara nanjye nicara ngaha washinze ivi hano aha ujya uvuga ati atansiyo nyine icara gutya icara nyine winyegera nese tuye kugira ngo ngaze hano h'umweru nyine ngaho nyine winyegera wimfata nese nyine tuye kuvuga nkuko niyo umwifatanya ntabwo wimfata twifotoza utamfashe winyegamaho pu nese ubwo urumva biri bupfe birapfa uko nifotoje na niyori ni ibya niyori nanjye noneho nawe ndashaka twifotoza ibyacu noneho sasa unyoro ngiye gupfukama fotora kuri kugwa ushaka kugwa nta nubwo ngiye kwifotoza nawe ndije oya urumva si wongeye kumfata ngaho twifotoza nta mahirwe napfa kumuha arawuzi arahari arahari wabigukorera oyi nuriye arahari erikazi uretse n'uwo nkubwira nanjye ubwanjye nabigukorera kuko uri umusore mwiza nawe uri umukobwa mwiza ukwiye abasore beza ubundi ubona maybe baragutinye biragoye kwigondera umukobwa nkawe ariko rero umukobwa arambwiye ko yagukunze ambwira ko yagukunze arambwira nyine nzabikubwireho none ndumva ntapfa kwizima umukobwa waheze anzi yakubonye uri gucuranga just kumbona ahita nkunda kuburyo mwerekana tuba tuvideo nagufashe ndi kugushakira isoko none harasara burundu umwitande ntabwo nakubwira amazina ye okay basinyeka ifoto ye usanga ari mubo nabonye banshimye hari abantu banagiye gucuranga hari ntacyo ifoto ye nzayikwereka ubutaha nzi kongera kubona ko birantunguye kubona umuntu ndimwe kubera urukundo ufite sayiti love sindayemera kubona umuntu ugatuma ukunda ngo mukora jishishi birashoboka urukundo ni ikintu kinini birashoboka cyane kubona umuntu ugahita umukunda wenda wamugira amarangamutima ariko ntiwamukunda
tuzaganira nanjye n'umunyeka musobanurira amarangamutima n'urukundo bitandukanye nawe. Okay. Uzabimwumvisha. Nta kibazo. Fotora ni wimfata vare gucya fashe umura gira none ngaho reba kandi akose kuri kureba nabi urajya ni foto zazireba nabi girayo ma telefone ni uyu muntu warashobotera ashaka kubafotora ni ma telefone yanjye nabo onja natufotora wimfata okay nacyo kama fotora njye ni kubwanga nyegere udufotora neza kuko nabafotoraga ariko ari kubyanga nakupira he nyine wonyegera egera gucya Valence please wongere kumfata nimba ari nibyo urumva ko kujya uzagenda unatugurisha numvuke ngo bagurisha n'abantu ibi nibyo twafashe tubisibe heka niba udashaka ko dukora ibi niba udashaka ko ibintu nk'ibyo twakora ni yori tubisibe kubera iki urumva sana hanga bafuha pe ma telefone yanjye itonde nyereka ahantu basibira uzikanira umugisha nyine nyereka ahantu basibira wowe njye mfotore neza njye mfotore nabi kubera iki zana nkwereka aho babisibira nyine wewe nyereka ahantu babisibira ni telefone ni yanjye yimpe nkwereke babisibira yeye yimpe nkwereke ubundi bakandaye aho genda uzasibe muri telefone yawe yene reka nkwereke icara hano niyo bye rat bye ubundi gakoga atarakantu kabi ubona umushi yakagera umushi yazanye wese wo mushiwe nese mushihora gute umuntu ndamubwira ngo nanyegere nka gutya nkuko byari bimeze urumva nkuko mwari mumeranye rukanga kandi mwebwe mwabikora ese bagira amafoto se none adasase ntago dusa yemyawaze ikese cyane no cyane ukeongewe naye kajya kunuka se yahe hari ibintu byose atari ubiteye kandi ibintu byose ugenda unsibira amayira reka mubwize ukuri nutitwara gakeye ndaza kukuneka neza ninjye nawe Mbihuru y'urugendo abana ba Isirayeli urugendo Imana yatangije akaba ari nayo irusohoza ngaba imitima yinangiye barimbukiye mu butayu bukuye Yeshuwa na Kare ngabagaba Imana yishimiraga nyemerera Mana yo ngendane nawe mutayu nadiza bihaba Okay, I'm sorry. Jojo. Niwe numvaga cyangwa ni itorero cyangwa ni korali cyangwa ni radio numvaga. utunguwe n'iki se gitangaje aho ngaho Jojo, iryo jwi ni iryawe? sha ive unyumvisha ubu unyumvisha ubu wari kukunyumvisha nkiri umukobwa Jojo ntukiyemere hari umuntu wenda waruri nanga gutya wakuvugiragamo ive ngiye nararirimbaga bagahurura nongera kuvoma kwiba y'amazi yo imbaraga witeka mana yanjye zitumye nongera kuvoma kwiba y'amazi igihe cyari agahe tebya komera ariko urahahiye ko ikiro nitumye akazi nyine nawe urabizi amba kubwira nubwo uri igisazi akurimo umukozi soko burande igisazi we ahubwo uvuga ngo ndi umukozi ntago ndi igisazi je tukiyonere kuko ntabwo nshaka kubisubira maze uko nta kibazo none se we amakuru ko mbona se wahiye byinshi koko nawe yikanye uko nahebwe nce aribwo nje koma n'ubwireje reka sigire n'ubwireje akazi ko mu rugo dufite nk'eshatu kandi koko ahubwo ubu nyine ntabwo uzahura urazahirira ukajya urabona muri iyi minsi ubona ko abantu bari mu isarura kandi urabona ahantu dutuye nta hantu ho kuzinyuza ubona ko
hirya hino hose none harahinze kandi inka ziwacu zinibisaza ahubwo hari ikintu cyageze ubu twa dufitanye buri buzirinda kuzonesha nguko nyine ubu twa dufitanye nuko ejo bundi ahantu papa yaguze kaka amasa kanje barakagurishije yakugurishije inkuru byemera se ese ubwo ngubwo umubyeyi nyine yakwaka ubufasha ukabumwima kandi agiye kugura umurima umva di zirikana yuko iyi si yacu yameze amenyo ibyo tubona ubu si byo bya kera biraturya amano twarumiwe zirikana rwose iryo banga ry'umukunzi wihangana ubabazwe no kumutegereza wimama twabashaka kukurya umutima intambwe umaze gutera nibwo butwari akuzi ko ukuguru kwanjye kugeze gitari neza banafashijwe ngumva ati zirikana yuko abanyamara baraho kubita urushyi asinda wowe kuko romantike ero gukubita sinse sinyabona bagira gutyo akunze ajya gutyo nyine ntago ngiye kubabaza akurukundo ni nka gutya wowe none urampatuye cyane nagute gakeya nyine none uvura ushyu nkubise ngaho Paul ndarakaye ubwo umukozi yarakaye bamuza bate Puse ngende umwana usaba imbabazi ibaza ko nanjye mpuruye mvuye hariya mu cyumba muhuru umwe none nge nararimbaga amateraniro agahagarara bose bakavuga ati ni Jojo dushaka aya Jojo ntukajye umbeshya abantu bose bajye bivugisha ngo twaririmbye muri korari ngo reka ibyo kwivugisha ngewe uzabaze nyambo mu rugo iwacu muri quartier ninge muririmbyi wa mbere w'umukobwa muri korari wari uzi kuririmba amajwi yose tenor soprano alto zose nkazigende kandi nkaginjiramo neza noneho buri ku cyumweru twabaga dufite indirimbo turi bupresente nshyashya twahimbye kandi wasaga nk'ibitero bibiri ari nge wabyanditse utambeshya Jojo ntabwo ari wowe warazihimbye ntabwo ushobora akosha kandi koko ngo nta muhanuzi wabo ive ngewe nararirimbye karahava cyakora pesi nkubeshye kwihangana byari binaniye ndi mu nzu ndavuga nindi kuririmba hanze umvaga sari ibintu birenze Jojo ahubwo none wagira ngo n'amawateri yavuyeho wari uri kuririmba mu cyumba narindimo neza genda yibyo cyakora uzi kuririmba shakera nari mbizi byo nakubeshye hari abantu bajya kuririmba mu mahoteli za Kigali bakurusha ikibari abantu mu mahoteli se bararirimba kuki mu mahoteli se andi haba n'utubari hoteli nyine habamo utubari turi class abantu babajyemo bakire ko izina rya Ese abo ni indaya bajya kuririmba mu tubari indaya zihe ni abakire baba bagiye kuruhuka bakifatira amakawa bakinywera udufanta amazi bakabaririmbira se abantu bakaza kubaririmbira nyine kugira ngo baruhuke bamere neza ngiye naririmbiraga mu nzu y'Imana we nkahimbaza Imana pandi byo kujya kuririmbira abantu bo mu kabari basinze cyakora pe nimba ari bishoboka ukaba wumva wakwandika indirimbo ukayirangiza ukayihereza melody uzaze mujyane muri studio ukora indirimbo yawe tujye tuyumva ko ari Ive ntago ngiye kukurushya uzukuru gukora indirimbo bigora ariko uwo murimo nuwa nyine nuwe ariko se nuri ibyo wacu si kimwe nk'aho ari ibyanjye ariko ibyo bintu arimo kuregera nyine urabona yayendiye nkuru nyine irahaka ko yaravuze ngo ngiye izabyara kuzayinyishyura ibyo nta kibazo ahubwo umva nkubwire ubonye nawe ngukeneye nari nkeneye kuza kuntundira ifumbire kandi warambwiye ngo ujye nkubwira urabizi nyine ko akazi nyema hakeneye kandi n'amafaranga nawe urabizi ko mbanya ubwo rero uransangayo rero ikibazo rero kahise musika bari gukunda so ubona ubwo n'ubu ngubu ndi kwahira nuko nyine nawe nta wundi muntu nyine wabikora ndumva meze nabi sirakora umuntu ameze do reba neza ubwo urumva nareba gutyo nkamenya ikibazo ufite nahoze se ko inda yanjye igihe cyose biri imbere none se urabona inda yawe rose gutya nese ufite ikihe kibazo izi kuri mwa muvandimwe sinzi ko byangendekeye ejo nari kugiriye gutya nimba ari nariye ubu naraye hanze nta kuryama ntaki sinzi aho ni babahumanyije wari oya mbwira ibintu wari ibiki urabona niko
yagize gutya twari isombe turya voka turya imineke tunywa n'ubushera yewe tugiye no kwantuza baduha amata ariko byose ibyo bintu byose wabishyize muri iyo nda urumva ari ibintu bikomeye ukumva ari bukugwa amahoro se ahubwo naho ni mu Rwanda dore ikibazo naho ni mu Rwanda vari urya kamwa wagira hano ukarya kandi wagira hano ukarya kandi tugeze no ku gasante naho kwagera gwari nta mawe ubu se koko none wabwanga nawe ibyo bintu byageze ku mugwara umva ngiye nkumva kwinyogota by'inyogota iyo nda yawe Valence iyo nda yawe ntabwo nzongera gucumura ntuzongere kunkubita nyeze sincumuye sawa umva se nkubwire shiri nyine nkumbuye kurya iwe datawe bayikize nkumbuye kunjyana muri ya resitora kongera nyine kujya muri resitora nawe rero uraje nguje nk'iyagatera ubu se resitora ubu aka kanya mpisemo n'amafaranga yo kugera muri resitora ubu siko urako resitora mu bibiri bihatigikira hose bikashirira aho kushiririga nanjye nakujyana nanjye mfite amafaranga ujyana nde kumbwe ndaho kumbuye naguvuze kwajyana jewe ndi umugabo w'amahame wiyubashye je ntago njye unsokane umukobwa nsokane uzajya uvuga ngo ndaga ngo kakabwa reka uzategeze njye n'umuntu nimba ushaka ngo nsokane ndashaka ibiraka byinshi cyane hanyuma amafaranga nagwira ngo nsokane ndavuga ko bihagarara gutyo erega shiri ntago ibyo bintu ni ibya kera cyane byihangana kumva ko umugabo nyine ari indakorwa ubu ngubu haje uburinganire wansohokana uyu munsi nanjye ejo nagusohokana niba turi mu rugo mfite akazi nawe ugafite twarabanye uri umugore n'umugabo wakishyura abana ishuri nkishyura inzu nkahaha nkagira ute ibintu byose ni ubwumvikanishije ahubwo tugenda urameze neza ariko ntabwo umeze neza wabaye iki ndari kunjya wabaye iki se wareba iki byaguteye mu nda shiri wareba iki byaguteye mu nda umve ejo twajyanye na Valence muri resitora tunywa ubushera noneho mamagura kuri avoka aravuga ngo ngizavoka ngo ejo naziguze numva ziraryoshye cyane ngo maho n'izindi tubona arazipakiye tuba izi voka pakiye zingana gutya gashobora kuba ziryoshye tuziryaho nazo turamanuka tubona ibisheke tubiryaho nimba rero ngo ubwo mwumvaga mu ibyo bintu bitabatera mu nda do muri korali twajyaga mu mujyi twajyaga i Kigali twageze kujya muri studio niba ari igihe twamaraga iminsi 3 weekend yose bakaturikodinga indirimbo ntirangire bakongera bakarikodinga ntirangire kuzafata amashusho noneho nuguhuruza rero ntago nabivamo nta ikoranabuhanga ryarazamutse ni umunsi umwe wonyine ugera saa 9 za mu gitondo saa 8 ukorangije kurikodinga ejo bakazayiguha undi munsi umwe ugafata amashusho kandirimbo ko numva uri kubivuga nka hari akaririmbo gatoya kandi indirimbo aba ari ndende ifata iminota myinshi hari igihe bifite n'ibitaro 5 cyangwa 6 hari igihe aba ari indirimbo ndende nk'indirimbo y'ubuyivuga butumwa ibifite ibitaro 6 ari ndende gikururuka nka za ndirimbo zimara zitajya zirangira urumva cyangwa akaririmbo ko kuramya no guhimbaza gato k'iminota 3 cyekora pe njojo sinkubeshye uvuze ibitero 7 cyangwa 5 numva ugira mu tugiye kuririmba bitewe n'ibyishimo ufite muri no minsi nakiriye Yesu undi mu munyenga ngiye kuririmba cyekora nta nubwo indirimbo yazanarangira baje bayishyira muri radio mpaka umunyamakuru akavuga ngo iyo ndirimbo itarangira muyizimye no kuvuga amashimwe ukajya bikavuga ibitangaza ukavuga umunezero ukavuga kwihana nuko wabimenye cyekora pe muri no minsi ndishimye kubera ukuntu umeze pe ibyishimo byawe biracyakomeza kundenga ibyishimo rero nzakomeza nishime nakiriye Yesu kandi azana umunezero ubu byararangiye nta mubabaro ubundi twese nta mubabaro nuko uzamujya mbona ngo nsingize Yesu wanyogeje ibyaha nganyigisha iby'inzira ye ngo nsenge nshime nezerwe singize Yesu wanyogeje ibyaha ibyo ntibabivanga nibyo bahora bababwira abantu bagomba kurya ariko kurya neza si ukurya byinshi ako se muvandi tuvugishije koko wawe ufite inzara ukajya mu byo kuvuga ngo urarya neza ngo uraryanga akabuto kamwe ngo urya akavuka kamwe kandi zihari kandi ukabirya neza ntubivangavanga neza ko nimba ugiye uriya kantu hangaha kano kanya wajya hariya wakubitana n'umwumbati
ukawekenya bakutanye ikijumba ukagihekenya n'ubundi buri ikibi Dore nuko nuko rero warya ukagira muzakomeza gute kuba. nuko warya ugahaga ibyo rero nizo ngaruka nese ubwo nibwo umeze neza ndakubwiza neza ndumva narangiye noneho ubu ngubu ubona nta kintu nshaka kurya n'ubu naje aha ngaha ni nko kwiyahura niyo mpamvu ubona naje nkahera hafi y'urugo ubu namba nagiye gutema rwa rubingo rwepfira mu kabande ariko ntambara none ubwo tubigenze dute ikintu ngiye gukorera kaze kukubwira wa mwana wo kwa Dionisiyo we nawe ubona ko jya uriya sarahari arahari ntabwo akiri umunyonzi reka ubundi buriya akazi kose umuntu agakora kandi uyu munsi umenye ko ari ku muganda ahubwo ibyo nuko rero ubwo uze kumumbwirira ubwo aje kuzaryara ikigoroba we ni nashaka aza aka kanya sana ko ngewe ubu ibintu byose birateguye ubwo nindangiza kwahira ndagira kwahira ndamubwira oya ubyibuke ntiwibagirwe fare oya huma kuzi ko n'ubundi akazi k'iwawe ari nk'akanjye ubwo ninjye waba uhemutse kandi ninjye waba uhemukiye ari ngiye kubwira ko mfite ubushera ariko byihuse rwose umuntu nta kintu nshaka kurya pe ahubwo nanjye gufata amasenge yego ye hani wonyesha umwuzuro w'aya masezerano nose kako twabereye mu myanya itandukanye twabanje tumubushira hashize nk'isaha twice twikina amakarita tuba turiyevoka ashira n'isaha nk'amasaha nk'atanu tugigishe kankubaze mwumvaga bitajya mu ndimwe Nase ko ubushera na voka byakwiyica ko umuntu arya igitoki ifiriti akarya inyama akaryaho ibishyimbo akaryaho umuceri byose ntabwo biri kujya mu ibyo bari ibintu wanavanga avoka n'ubushera sheri hajya uvuga niva mu butaka n'ubushera ntabwo buva mu butaka si mu masaka byose yewe wapfuye ahubwo mu ndara nakwica niba ari ibyo ngibyo kereka ngongeye wenda ngo ndi ibintu biva mu butaka nkarya n'ibintu biva mu nyanja sheri jya ugerageza niba uriye niba ufigwa nkwe bushera wirinde kurya ibintu nk'amavoka nk'ibisheke niba unyweye bwonyine urenze ku biryo ubu uzarya avoka iki se iki sheri shatu ujye kuri resitora kurya sheri ntabwo ubona ko bimeze nabi mbese nyine biri seri koko sheri ba siporo tonde sheri tujye mu rugo rujya kuryama sheri bifashe imbere n'inyama ze nese ko nsize